1,000,000,000 ntunze, nawe urabizi kuko uzibereye manager, uzanyitaba. Tito, mba Tito, tuzahite dukora ubukwe, tubane, duserebure, ubundi umuzima azaba yapfuye. Njyewe nawe? None se korera ntiyapfuye? Warajya kuryamana na Cyusa kuri condition y'ibintuza Ariko ubwo y'ibizimu. Nzaza byarangiye. Nabanza nkakuzirika umucaca ku ino. Bitwaye iki se? Wowe uzankoresha icyo ushaka. Nkanagusegura n'igiceri Umva, cy'ifaranga. ndi mu maboko yawe. Nibyo. Uzankoresha ikintu ushaka, ubu nawe ugiye kuyamenya. Chéri, nawe gutyo ni ugupfisha amazi ubusa pe. Shyiramo noneho ujye guterekaho. Ni ugushyiramo nyine. Mana yanjye, shyiramo ibijumba. Cya cyuma. Ahubwo Ni urusenda banyongeje. Shyiraho, shyiramo amazi, ikindi shyiramo intoki. Shyiramo. Genda uterekeho, genda uterekeho, terekaho. Kanze nkwereke ngane isafuriya ariyo mpfundikiza. Yesu we, biri kubabana, bifite nimba ari amafi ma. Bebe, Ubu se ko nta amazi kibazo. yose yamaze, turatekesha iki imboga? Iyo ni purasitike irashya, iyi ni purasitike irashya. Ntabwo ishya. Ntabwo ishya, uri kuyikoza mu muriro. Nze nkwereke. Hari ibintu ahubwo bambwiye. Dore hari ibintu utazi ngo ubwenge. Urwo runtu ukuye hasi rutanogeje. Ariko bishyizeho niho bishya vuba, dukoresha n'amakara menshi. Dore wapfundikiye. Ako chéri. N'ibisusa bishyiriweho hejuru, bebe. Bishyire hejuru tubigerekeranye se? Bihire rimwe nyine, bihe gutwara ibintu birebire. Nkuye amakara se ntagihari, ndaza kubikaranga ku ruhande nshyiremo n'udushyimbo. Ya. Buriya ntushobora kumva uburyo ndi kumva nishimye. Ibaze ko ndi kumva ubuzima ari bwiza kurenza ubwo twabayemo. Ni ukuri kw'Imana, byibura turi kwirirwana tukararana, mu gitondo ndabumbura amaso yanjye, uwo ndi kubona bwa mbere ni wowe. Ariko chéri, wari uzi yuko mu minsi ishize najyaga mara iminsi 3 ntarakubona? 2 ikisunika ntarakubona. Ndakubwiza ukuri, ubu bwo noneho wagira ni nabwo dutangiye ubuzima bushya, wagira nibwo dutangiye ubuzima bw'urukundo. Ubu noneho ndi kumva uburyohe bw'urukundo bwanjye nawe. Abaturanyi barumiwe nabo baba babona dukundanye. Ariko uriya muturanyi afite umwana ukunda kurira, yumvira n'ubu ari kurira. Aya umwana wawe ntumugireho ikibazo. Abana nyine bari abana, n'ibyo. Nanjye ikintu kinezeza buriya nko kubyuka undeba ukumva urishimye, nanjye ngiye kuryama ngataha kare, ngataha kare saa 11, buriya ni ukuba wiyanuye nta ubu ngubu mba ngukumbuye shawe. Ntabwo uba ubangamiwe se ko mbere najyaga nkubura? Aya mbere nawe urabizi nari narayobye ubwenge. Ubu ikintu ntekereza ni uko meze neza, ni uko ndi umwe mu bagabo bishimye kuri uyu mubumbe. Ndishimye pe, ndishimye, nejejwe no kuba ndi kumwe nawe, nejejwe no kuba dukundana. Mbega nk'uko wabivuze, ni nk'aho dutangiye ukwezi kwa buki, ni nk'aho aribwo tukibana, kandi urukundo rwacu ruzagera kure. Reka iri ribe itangiriro ariko ntirizabe iherezo, kandi tuzakomeze twishimye nk'uko nabigusezeranyije. Njye rwose nakubeshye, ibi bihe ndimo ndumva ndyohewe kurenza ubwo twahozemo, kubera ko nibura ntabwo ndi kukwibutsa kunkunda, uri kumba hafi. Ariko Ben, ubu ndumva nyuzwe pe, ikintu kibura ni kimwe cyonyine. Mbese uba unyuzwe n'iki kandi dukennye? Wenda unyuzwe no Yo, mbese mwebwe muri kubona ukuntu ibintu byari byiza, aho Cyusa yari ari kumwe na Sara bibereyeho mu buzima butuje, ndetse barya ibyo bakoreye, ndetse barya ibyo bavanye mu maboko yabo, ndetse ibyo byose uko bari muri ubu buzima bari bishimye, ndetse Cyusa yari yishimiye ko ari kumwe na Sara, ndetse na Sara yari yishimiye yuko ari kumwe na Cyusa, ndetse no mu magambo yaganirizaga Cyusa amubwiraga yuko yishimiye yuko igihe cyose noneho asigaye amubonera igihe, ndetse igihe cyose ashatse kuba yamubona amubona atari kimwe nka mbere, aho yagendaga agashira iminsi 3 atamubonye. Ndetse ibyo ni ibintu birimo gutuma twibaza ati se ko Cyusa yari arimo kubona ari mu buzima bubi, ndetse nabyo byari byaramuteye guhangayika yibwira ko Sara azamwanga, ndetse Sara ubu ngubu akaba arimo kumubwira ko afite urukundo rwinshi kubera ko igihe cyose isaha n'isaha bari kuba bari kumwe, ndetse nta kindi gihari cyatuma yumva arakariye umugabo we. Ndetse ibyo byaje kuba byaba ibintu birimo gutuma Cyusa ashyiramo imbaraga nyinshi cyane mu gukora akazi kiwe, ndetse anashaka hirya no hino ngo arebe ko yabona akazi k'ibyo yakora kugira ngo barebe ko bari bubone uko babaho. Ariko ndagira mbibutse ko Nusiyata aho yari ari ntabwo yari yicaye, ndetse ni nako yarushagaho kuba yapanga imigambi mibi yo kuba yakorera Cyusa. Mbibutse neza ko baje koherereza abantu bakaza bagashimuta Sara mu gihe Cyusa yari yagiye mu kazi. Tukaba turimo kwibaza ati se ibintu biragenda gute, Sara nta kintu kiri buze kuba cyamubaho ko twabonye yashimuswe. Ndagira mbibutse ko mu rupapuro abashimutse Sara basize urupapuro, basiga banditsemo, basiga urupapuro mu nzu, ndetse hari handitseho amagambo Nusiyata yanditseho asaba Cyusa kuba yagaruka akamugarukira, bitabaye ibyo akagira ikintu akorera umugore we kitari cyiza. Turimo twibaza ati se Cyusa aremera kuba yasubira kwa Sara, kwa Nusiyata, mu kugira ngo atabare umugore we Sara? Ese ibi bintu wowe uri kumva amaherezo yabyo ari buze kuba yaba ayahe? Ndagira ngo mbibutse ko Cyusa yari yarahakaniye Nusiyata, aramubwiye ko nta kintu kizongera kuba cyabahuza, ndetse kuba bamushimutiye umugore we Sara ari we mpamvu yatumaga abaho ndetse akora n'ibyo akora byose. Sinzi noneho niba Cyusa ibyo bari bumubwire atari bubyemere. Ese wowe ubaye uri Cyusa bakagushimutira umugore bakagusaba nk'ibyo basabye Cyusa, wakora iki? Ni ikihe kintu wakora? Reka ngusabe kuba waza hano muri komenti ugire ikintu wandikamo ubaye uri Cyusa icyo wakora, ndetse tunasabira Imana ngo ikomeze irinde Sara ntihagire ikintu kibi bamukorera, ndetse mwisabira niba utarakora subscribe uyu niwo mwanya mwiza wo kuba wayikora, ndetse ukibuka ugafungura inzogera kugira ngo upload zose zijye zikugeraho mu ba mbere. Reka nkubwire ko uyu ari wa mwanya tuganira kuri filime yacu kugira ngo turusheho kuba twayisobanukirwa, ndetse muribuka ko hari byinshi birimo kuba turi kwibaza ngo biri buze kuba byagenda gute. Amatsiko dufite azashira muri episode ikurikiyeho, kuko hari byinshi turi kwibaza nka Karimu wafashe urugendo rwo kuba yajya gushakira Cyusa umuti, ndetse akaba ageze mu nzira aho yabajije kugira ngo agere aho agiye bamubwiye ko hari kubura ukwezi n'indi minsi, ndetse mbibutsa ko Tito nawe yoherereje abicanyi bo kujya kuba bareba umuntu ufite umuti ngo babashe kuba bamujyana nabi. Hari ibintu byinshi birimo kuba turi kwibaza ngo bizagenda gute. Rero reka ngusabe kuba wakora subscribe kugira ngo tujye turusha kubana neza 5 kuri 5. Ndabakunda cyane, ciao ciao.